Reka mbanze nkwifurize ibihe byiza, wowe udahwema kudukurikirana uko bwije n'uko bukeye. Nk'uko bamwe muri mwe mwari mwagiye mukomeza kubisaba, uyu munsi turaza kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Foibe. Foibe rero ni izina rifite ubusobanuro mu Kigiriki, aho usanga risobanura urabagirana. Foibe agaragara nk'umuntu utuje, ariko muri we buriya akenshi uzasanga ari abantu bagira twa wasiwasi, niba ariko navuga, agira kutiyizera ndetse no kumva hari utuntu atishimiye kuri we. Rimwe na rimwe rero ngo Foibe agira amatsiko menshi cyane, ngo kandi ngo abantu bitwa iri zina ni abantu bakunda gusesengura no kujora, kandi ngo buriya ntibapfa kwizera ibyo babonye byose igihe icyo ari cyo cyose. Ba Foibe ni abantu baba bakeneye kubanza kwikorera ubushakashatsi ndetse no gucukumbura. Ba Foibe uzasanga ari abantu bakunda ndetse bagira gutebya cyane. Ni abantu bakunda kuvuga ibintu biganirira, bameze nk'abatera urwenya cyangwa basetsa, ariko iyo utamuzi uba ushobora kugira ngo akujombye nk'igikwasi, kuko hari ukuntu amagambo yabo iyo batayacunze aba ashobora gukomeretsa ndetse no kubabaza umuntu uri kuyumva. Foibe agaragara nk'umuntu wihariye, agaragara nk'umuntu utameze nk'abandi, dore ko hari n'abamubona bakabona ari umuntu w'umunyabikabyo. Foibe yanga ibintu bihora bimeze kimwe, yanga ibintu bitagaragaza impinduka, ariko nanone nubwo aba abyanga, nubwo atabyishimira, agerageza uko ashoboye kose ubundi akaba yabyihanganira, ngo kuko buriya akunda ibintu bimuha umutekano ndetse n'amahoro. Foibe uzasanga ari umuntu ukunda gusohoka, kandi ahora asa nk'umuntu wihuta kubera umwete ndetse n'umurava agaragaza mu bintu bye byose agerageza gukora. Foibe ni umukobwa w'uburanga, uzasanga ari umukobwa mwiza ukundwa kubera inseko ye. Hari n'ukuntu bagira gutya rwose bakagira inseko nziza, ngo buri gihe aba ari kumwe n'abantu n'iyo byaba ari igikorwa gisanzwe cyangwa cyoroheje. Abantu rero baramukunda cyane, kandi ngo buriya ba Foibe kubera ukuntu baganira, kubera ukuntu bisanzura cyane, ari n'ukuntu bajya bagira impano yo gusetsa ndetse bagashimisha abantu bari hafi yabo. Urumva rero ko kuba hamwe na Foibe, kuba uri hafi ya Foibe, nta rungu bizagutera. Foibe nanone ni umuntu ukunda kuba ari umuntu wisanzuye ku bandi, akunda umuryango we cyane, akunda gushimwa iyo hari ikintu yakoze, kandi ntakunda gukora ibintu bya wenyine ngo usange yabigize ibanga cyane, aba yishakira kuba hamwe n'abandi, aba yishakira kuba hamwe n'abandi baganira, bakorana, nta rungu. Muri make aba yifuza ahantu ari hose. Ngiri izina ryacu ry'uyu munsi rero ni Foibe. Reka nizere ko ubusobanuro bwaryo wabashije kubwumva. Nimba hari ikindi kintu kidasanzwe nawe waba uzi kuri ba Foibe, watwandikira hasi muri comment, ubundi nimba n'izina wifuza kuba wamenya ubusobanuro bwaryo ukatwandikira, kugira ngo ubutaha abe ariryo tuzagarukaho mu biganiro byacu. Njye mwabanye na Gihovani ikora uko ishaka, naho ubutaha.